Awards iri kuba ku nshuro ya mbere igamije gushimira byimazeyo abakina filime hano mu Rwanda. Imanga Series Awards yatewe inkunga na Cinefam Eve Sounds Bah Africa Entertainment Shauku Culture Center Amora Pants Masterpiece Kigali Rwanda. Hano turi murabona ko ari heza cyane, hari yitwa Rema inyarwanda.com ndetse na Shita Magic. Hanyuma tugiye kwakira, ndabizi ko mumukunda cyane, ni umubyeyi mukunda cyane, muramukunda kubera sinema nyarwanda yatangiriye gukina filime muri City Made. N'amahirwe menshi cyane twakire Usanase Jeannette Bahavu. Amashyi menshi cyane twakire Bahavu Usanase Jeannette muri Imanga Series azwi nka Kami Keza muri City Made n'umukunzi nka Diane. Amashyi menshi cyane kuri Bahavu Usanase Jeannette. Tambuka Bahavu uhagarare hano hafi, uhagarare hano hafi ku buryo babona uko wambaye, maze ufate aho ngaho aho ngaho. Mugiye kandi Bahavu kumwakira, ntabwo kandi yaza wenyine, niwe rero wandika agakora ndetse Imanga Series ari nayo igiye gutanga awards muri uyu mugoroba. Bahavu rero ntiyatambuka wenyine ngo twibagirwe umugaragiye ya lighting kuri red carpet, kwakire Ndayirukiye Feli nawe tumukomere. Amashyi menshi cyane twakira Feli legend. What is the legion? Amashyi menshi cyane yitwa Fleury Legend. Reka tubanze tureke iyi couple. Jeannette egera the legend himself, ufate ifoto muri kumwe. Bahavu egera legend wawe kugira ngo mufate iyi foto muri kumwe. Foto ya couple, murabona ukuntu basa neza cyane. Bahavu arababwira ati kuba mfite legend ni ikintu gikomeye cyane. Protocol mereke Bahavu na Feri ibyicaro byabo. Babakinnyi mwakunze kandi mukunda cyane muri Imanga Series, mu gihe kandi Feri na Jeannette baragira bati tuze no kuboneraho gushimira abagize uruhare muri iyi filime bose. Reka mbanze mbibutse uko ibyiciro bihagaze muri Imanga Series Awards 2022. Ibyiciro bitandukanye birimo, hari kandi Best Actor Nominees mu bakina n'abagabo muri Imanga Series barimo Mugabo, hari Boss Rukundo, hari Joel Papa Bruno ndetse na Avoka Shaka, hari Thierry Kamatari Hosina, hari Mike, hari James ndetse na Rwema. Abo ni abahatana mu cyiciro cy'abakina ari abasore muri Imanga Series. Muri aka kanya rero nibo tugiye kwakira kuri red carpet, hanyuma tuze no kuboneraho baze guhabwa certificates zo kubashimira uruhare
bagize muri impanga series. Tugiye kwakira Honka niyo nkuru azwi nka Mike muri impanga series. Niyo nkuru Honka. Reka nawe abanze yifotoze nk'uko yaserutse muri uyu mugoroba muri impanga series. Abatuje cyane, ari umusore utari mu bihe byiza, ariko murabona ko rwose aramwenyura, arishimye cyane. Mike wakire certificate, tambuka wakire certificate yo kugushimira uruhare wagize ndetse ukomeje kugira muri impanga series. Reka twakire kandi Cyprien, benshi bamuzi nka Martin, umusore ukina ari umugome cyane muri impanga series. Reka twakire Cyprien cyangwa se Nezi Jayo Martin. Reka Martin yakire certificate yo kumushimira uruhare yagize muri impanga series. Muze kwifotozanya wakire iyo certificate muyerekana abanyamakuru. Ubundi twakire Irene Merci Manzi, akabari Papa Bruno muri impanga series. Amashyi menshi cyane nawe tumwakire Irene Merci. Akina muri impanga series yitwa Papa Bruno, umugabo utuje cyane. Anabanza yifotoze nk'uko yaserutse muri uyu mugoroba. Mu gihe afata ifoto bamushyikiriza certificate yo kumushimira nk'umwe mu bagize uruhare muri impanga series. Ndabizi neza ko uyu mukobwa benshi iyo mureba impanga series mumugirira impuhwe. Ni umukozi wo mu rugo kwa Kami yitwa Vestine cyangwa se Iradukunda Aline, nawe tumwakire. Iradukunda Aline, namubonye Vestine, amashyi menshi cyane tumwakire. Yitwa Iradukunda Aline. Mu gihe akimara kwifotoza egera Fleury kugira ngo wakire certificate. Protocol mwereke Vestine ibyicaro bye. Lea Nyirabagesera, mureke twakire uyu mubyeyi, twakire Mama James
amashyi menshi cyane twakire Mama James ni umwe mu babyeyi bakunzwe cyane muri sinema nyarwanda akina muri Impanga series ndetse mwamubonye no muri Inzozi series n'izindi zitandukanye Mama James komeza utambuke ufate ifoto tambuka hano hagarari hagati banza wifotoze rwose uko waserutse muri uyu mugoroba wambaye egera imbere gatoya nuko nguko rero uyu mubyeyi yambaye muri uyu mugoroba mu gihe ahabwa certificate reka dusabe joli cyangwa pasi mushimi imana akina muri impanga series yitwa joli Twakire Joli yitwa Joli muri Impanga series yitwa Joli cyangwa Pasi atambuka nawe yakira certificate amashyi menshi cyane mu gihe yifotoza ndetse yakira certificate tugiye guhita ndetse twakira Espérance uwamurera Mama Tracy Mama Tracy itegure tugiye nawe kuguha umwanya utambuke kuri red carpet akira certificate yo kugushimira Espérance cyangwa Mama Tracy namashyi menshi cyane nawe tumwakire yambaye neza cyane wa mubyeyi w'umukristo wa mubyeyi umugabo yananije atambuka kuri red carpet nuko nguko yambaye abanze yifotoze komeza utambuke amashyi menshi cyane twakira Mama Tracy agarara hafi aho ngaho ya Fleury kugira ngo ubanze bagufotore ubanze yifotoze wenyine nuko nguko rero asa nuko yambaye muri uyu mugoroba mu gihe ahabwa certificate tugiye kwakira kandi umwe mu babyeyi mukunda muri Impanga series yitwa Justine Musabye Yezu Tante Dorcas Lighting kuri red carpet twakire Tante Dorcas nuko yambaye muri uyu mugoroba amazina ye yitwa Musabye Yezu Justine uko yambaye ni nk'umwamikazi n'ibisanzwe atambuka kuri red carpet ntabwo biba byoroshye arifotoza nka ba Nyampinga amashyi menshi cyane komeza utambuke rero maze ugere hano wifotoze nuko ngukorera yaserutse muri uyu mugoroba wongere werekane ya kanzu yawe nk'uko ubigenje amashyi menshi cyane yitwa Tante Dorcas ari nako ashyikirizwa certificate nk'umwe mu bakina muri Impanga series hari kandi
wa mukobwa wihariye kwa boss Rukundo, mukobwa mwiza cyane witwa Kelly. Reka twakire Nicole Uwase cyangwa Kelly muri Imanga series. Yateguye kandi yameneza cyane Nicole Uwase, amashimeshi cyane atambuka kuri red carpet. Reka abanza bere kuko yambaye. Za utambu kereru hano banzu fate ifoto mugihe Kelly afata ifoto yuko yambaye muri uyu mugoroba. Racine cyangwa Kamatari Thierry, itegure kugira ngo nawe tukwakire. Kamatari Thierry, Kelly mumushyikirize certificate yo kumushimira, umwe mu ba ubagize uruhare muri Imanga series. Racine niba yamaze kwitegura ari hafi. Reka twakire Racine, n'umunyamuziki n'umukinnyi wa filime, nuko nguko hip hop ayihagarariye muri uyu mugoroba. Amashyi menshi cyane twakira Racine. Racine nuko yambaye, tambuka ubanze ufate ifoto. Racine manura rinete gato cyangwa izamure bakubone. Amashimeshi cyane kuri Racine, wongera usubizemo rinete yawe maze ufate ifoto. Nuko aserutse yambaye, nuko yambaye muri uyu mugoroba. Racine komeza uhagarare hariya uri kwifotoza kugira ngo bagushyikirize certificate. Hari umugabo benshi bakunda, hari umugabo benshi bakunda cyane, akina muri Imanga series atuje cyane. Ni umugabo tujya tubona muri comments kuri YouTube ya Imanga TV. Abakobwa bagize crush kuri accent ye. Akina ari umu avoka muri Imanga series, yitwa Yannick. Yannick ahuri, egera hino kugira ngo nawe ushimirwe. Mwakire yitwa Aime Valence cyangwa se boss Rukundo, umugabo w'umukire cyane, umugabo w'umucuruzi atambuka rwose. Ubanza uhagarara aho bafate ifoto. Yitwa Aime Valence. Aime Valence tambuka na ufate ifoto. Namara kwifotoza uko yari yambaye muri uyu mugoroba, maze ashyikirizwe na certificate yo gushimira uruhare akomeje kugira muri Imanga series. Tugiye kwakira kandi umwe mu bagabo b'inshuti ze b'abajyanama, nubwo inama bagirana muri Imanga series murazizi namwe, nizo gusoma agacupa ndetse no kujya mu ba slay queens. Reka twakire umugabo benshi mukunda cyane muri Imanga series, yitwa Israel Dusabimana. Amashyi menshi cyane tumwakire.
twakire Papa Tracy. Amashyi menshi cyane kuri Papa Tracy. Yitwa Israel Dusabimana, banza wifotoze nkuko waserutse kuri uyu mugoroba. Twakire umukobwa we Rehema Uwase Tracy. Rehema Uwase Tracy. Nuko nguko nawe yambaye kuri uyu mugoroba. Tracy komeza utambuke maze uze ufate ifoto ano yihariye Bertina ubibutso cyangwa Lydia abe yitegura nawe agiye gutambuka kuri red carpet. Reka twakire Bertina urwibutso cyangwa se Lydia. Light kuri red carpet kugira ngo Lydia mushiki wa James wa mu diaspora atambuke. Mu gihe atambuka Adeline cyangwa Noela abe yitegura nawe tuze kumuha umwanya atambuke nkuko yambaye buri mugoroba. Bertina komeza utambuke uhagarare hano ubanze ufate ifoto. Reka twakire Noela Adeline Byukusenge. Mushikirize certificate. Lydia twakire Adeline Byukusenge. Adeline Byukusenge akina muri Impanga series yitwa Noela. Cyane abakunda Noela. Konga mwiza Rwema yabeshye urukundo ariko arihangana akabisha indi komeye cyane ya kambi. Amashyi menshi cyane kuri Noela. Amashyi menshi cyane kuri Noela. Mu gihe Noela atambuka kandi tugiye guhita twakira wa musore wa Mubenze yitwa Irakoze Billy Jackson muri Impanga series yitwa Rwema. Noela banza wifotoze nkuko wambaye muri uyu mugoroba. Mugiye yakira certificate reka twakire Irakoze Billy Jacks. Irakoze abarundi baza bavuga Irakoze. Amashyi menshi cyane kuri Rwema atambuka kuri red carpet. Rwema uko yambaye muri uyu mugoroba. Billy hagarara hafi aho ureba abanyamakuru. Billy banza wifotoze. Mu gihe Rwema yakira certificate hari umudamu nanone mukunda cyane muri Impanga series
ni Madame Boss Rukundo yitegure kugira ngo nawe tumwakire mu gihe Rwema yakira certificate maze twakire Ingabire Marie Claire abakunda uyu mubyeyi muri impanga sewe amashimeshi cyane mu gihe atambuka ndetse yakira certificate afata ifoto yuko yambaye muri uyu mugoroba reka nanone twakire umwe mu bahatanye mu cyiciro cy'abakobwa amazina ye yitwa Camille Sarah Miki Light kuri red carpet maze twakire Sarah Camille cyangwa se Miki Amashimeshi cyane kuri Miki Camille Sarah yambaye nk'umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth yambaye neza cyane atambuke rero afate ifoto hano kuri red carpet ni Camille Sarah ashyikirizwa ndetse na we certificate turacyari kubereka abakinnyi ba Impanga series ndetse bakoreza hano Papa Tracy Aje kureba wamukurikiye ni intambara yo muri Impanga series ukomereje hano muri uyu mugoroba aragira ati bose ni abagore banjye ariko bonyewe turamuzi reka kandi twakire usigaye mu bakinnyi ba Impanga series yitwa Ingabire Dabi Corner yitwa James Rukomuko yambaye mu gihe David Carmel afata ifoto na Fleur de Legend ndetse na Bahavu Jeannette bamushyikiriza na certificat barakoze cyane abo ni abakina muri Impanga series
abo mutabonye nuko batarahagera cyangwa se batitabiriye uyu munsi cyane umudamu mwiza rero wateguriye ururabo bahavu agira ati ndabizi ko haraba Impanga Series Awards ariko mukundire ntambuke kikirize ururabo bahavu Dora rero ragira ati ndashimira bahavu